Iyo mu gihugu cya Usi hari umuntu witwa Yobu, yari umukiranutsi utunganye. Yobu yubahaga Imana akirinda ibibi byose, yahawe umugisha n'Imana. Iyo mu gihugu cya nde, iyo mu gihugu cya Usi hari umuntu witwa Yobu, yari umukiranutsi utunganye. Yobu yubahaga Imana akirinda ibibi byose, yahawe umugisha n'Imana. Uwo mugore we aramubwira Yobu ati watutse iyo Mana, watutse iyo Mana, maze nawe ukipfira. Yobu aramubwira, navuye mu nda ya nde, navuye mu nda ya mama, nzasubira mu nda y'isi, byose byatanzwe n'Uwiteka. Navuye mu nda ya nde, navuye mu nda ya mama, nzasubira mu nda y'isi, byose byapanzwe n'Uwiteka. Satani yateye Yobu, ibintu bye birashira, abana be bose barapfa. Umubiri urarwara, akomeza kwihangana, Yobu ntiyaretse Imana ye. Satani yateye Yobu, ibintu bye birashira, abana be bose barapfa. Umubiri urarwara, akomeza kwihangana, Yobu ntiyaretse Imana ye. Uwo mugore we aramubwira Yobu ati watutse iyo Mana, watutse iyo Mana, maze nawe ukipfira. Yobu aramubwira, navuye mu nda ya mama, nzasubira mu nda y'isi, byose byatanzwe n'Uwiteka. Navuye mu nda ya mama, nzasubira mu nda y'isi, byose byatanzwe n'Uwiteka. Kwanjye kukugereho, manura amahoro yanjye, ndagukeneye ku manywa na nijoro, mu bihe byose umbe hafi. Umugisha wawe kuko utangana mu babarubamo, unkomereza amaboko kuko nshobozwa nawe imbaraga. Umugisha wawe kuko utangana mu babarubamo, unkomereza amaboko kuko nshobozwa nawe imbaraga. Umwijima w'umucyuranganza yampagaritse ku musozi wanjye, ambwira ijwi ryo kuvuga imirimo ye. Yesu yakongeje itabaza ryanjye, imuri umwijima w'umucyuranganza yampagaritse ku musozi wanjye, ambwira ijwi ryo kuvuga imirimo ye. Nahoraga njya kuvumba amashimwe y'abandi, nkarebera mu madirishya abandi batamba. Yesu utarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho. Indirimbo yanjye yari Imana uzageza he gutuma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe. Nkahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero kandi mfita masezerano atabarika wampaye. Naganja kuvumba amashimwe y'abandi nkarebera mu madirishya abandi batamba. Yesu utarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho. Indirimbo yanjye yari Imana uzageza he gutuma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe. Ngahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero kandi mfita masezerano atabarika wampaye. Zaburi ndirimba si ya Dawidi, Zaburi ndirimba si ya Berazafu, nimva mutima ayizanjye mfite ubuhamya bwigendera.